Ahe, njyewe ndimo kukubwira ngo ushyireho amafaranga, ukazana ishusho, ushyiraho izo njaba z'intoki zawe. Ugize ngo Amafaranga se y'iki kandi? Nese ntabwo mbajije ngo bite? Bite se byara amafaranga? Njyewe kimbwira ngo bite ifege ababonetse, ahubwo wayifege ari mumereza amafaranga ngusubize ibyo umbajije. Ntungura, ubwo se ukeneye nkubarije bite, urabizi? Ntabimenya, ntabimenya. Icyo wari ubimbanije kigufitiye inyungu, nanjye ni uguhitamo amafaranga twese, amafaranga sha. Cyagabanya nkwibarize. Nyibarize. Ok, ngaho ndagabanyije ma 5, nari kuguca 10 ariko ndagabanyije rwose. Gira vuba ahubwo ni Ahubwo mbwira. Kubona nta kintu mubonamo mwe. Umunezero ni hehe? Akosesha, uzi ko kwa Munezero noneho hiyongeyeho 15 byo kuruhanya. Urimo kunyumva neza? Gira vuba. Hari manda amafaranga utazi agaciro kayo. Agaciro k'amafaranga si njyewe bite kubimbazuza amafaranga bigura wowe? Ahubwo mwana, gira vuba, nukuri urimo kuninza kivuga bite, 5 yanjye aba yibaza. Urimo kubyumva neza? Gira vuba mwana, nigende. Wambwira. Ugize ngo Nkubwire kandi nanjye utarankorera ibyo ngushaka, umwana ama 5, ubu ndimo no kumva. Cyane amafaranga. Ahubwo mbwira ko nari imifuka imyenda nambaye, imifuka irimo. Abakobwa barakubwira ubu se, nimba ugenda gutyo wambaye gutyo nta n'amafaranga ufite, ubu ngubu uri mu kihe gihe? Kuvuga ngo mukatinze ugomba kungaburira pe. Kubona nta kintu mubonamo mwe. Andakura icyo kurya. Madirishya. Ubu uvuga ngo iyi nzu ngomba kuyitekeraho umutwe. Ugize ngo bazi babeshye. Ahubwo ko nze mpamagara impuza. Oh, vuga ngo mpamagare bingo, ino nzu tuyishakire umukiriya. Mera shopping we. Hey. Ibyo nakubwiraga ngo njye ndi umunyabwenge. Hey. Mbo tambika mu miduha. Kwa kuri gahanda k'agatako nsange kwa Shadarake nkwereka ahantu dukatisha. Bite byawe sha? Bite byawe? Bite se bike? Ariko ntujya kuri ikibazo sha. Ngaho ngaho. Wagihoreye. Bite se bike kandi? Bigenze bite se? Kaga muhe nako. Birenze umuntu nakumiro sha. Tukaba nukanye mu nzu. Ukwirukanye mu nzu. Cyane. Warayubatse. Uwo nyine nakodeshaga. Wakodeshaga. Ndetse bigenze bite? Mbwira ngo urangire. Nyine nzaranyirukanye. Nyine bigenze gute? Njye mbwira icyo. Ntabwo namwishe kandi sha, namwishe amafaranga atuzuye mwa. Ngo iki? Ngo namwishe amafaranga atuzuye sha. Atuzuye? Nose ubundi ngo ni bya bindi by'abagabo ngo ubu wanjye uranywera. Ubu waragira uranywera urangije ngo ndayibamo. Ubundi wumva ngo warayubatse. Sha, wabyihoreye. Ubusa ni kuva ko ntayamuhaye. Sibya ko nyine iby'ubu ngo nizane umugabo. Sha, byihorera sha. Abagabo mwe bisango nyibize. Ngaho nyine mbwira inzu ushaka iyangahe? Njyewe ndashaka inzu y'15,555. Niko. Ndangira mwana. Ubwo buri se Njyewe ndi mukuri. Ubwo bucere burenga uzabukura. Urupfu rw'inawe. Ubwo bucere ndabugendana. Ubugenda se ubukwe. Ubwo mbongeraho nyuma mwana. Nyine ngaho reka nkurangire inzu. Reba hariya ruguru. Wabonye? Ndahabona. Weho urimo kunyibwirishwa ngo ntayo wama nturabona muniga tumaze kuvugana, bamwita ruhu rw'inda hariya ruguru mu Gakinjiro, urimo kubyumva? Noneho urimo kumpagarika ngo bite ku buntu, ibyo bintu ntabwo bikibaho. Buriya ikintu cya mbere ni amakuru, urimo kumva? Wambaye ukandanya kwa Munezero. Rero muryohereka amakuru nta nuko usanze mwaramutse nkusheba 500 wanga kuyama. Ese ubu nakwima koko? None reka nkubwire, sibyo? Wenda nshobora kuzahura nawe ukaba n'umugore wanjye cyangwa ukanshingira umwana wawe, sibyo? Reka mpite nkurangira noneho kwa Muneza. Ese wambaye? Cyane. Ambo zamuka hariya urimo kuhareba, utambike hariya, wongere uzamuke hariya no hirya, urumva? Ubwo noneho ugere hakurya yo hakurya, urahita ugera. Urimo kuhareba neza? Sima, ubwo urandangiye koko, mbabara ukanga. Weho genda ugere hakurya yo hakurya, urahita ugera kwa Muneza. Twahise batujyana. Hasi ubwo nimba wabuze yo kunyishyura urimo kunzuza, ubwo urabona yo kunyishyura tujyanye koko? Korera umugisha, korera umugisha. Ubu Ndagukeneye ntabwo cyane. wumvise ko arimo kumpamagara? Ngiye kumusura ubu, nawe koko nsubire inyuma nawe. Ni gutyo ugerayo bakagucumacuma ngo ugiye kumusura. Uretse nkubwire rero, urumva? Nabyo gucuma. Aragupakira Munezero, mana yanjye. Reka nkubwire rero, sibyo? Ejo bundi bajye kubona babone kwa dijarayi, urimo kumva? Siko najya kuba baravuze bati barimo kwitegura agahinja k'umwuzukurusha batanabitegura. Nkubwire rero, nimba ari ibyo ngibyo, nta n'uho nakurangira. Hakurya yo hakurya niho kwa Munezero, urimo kumva? Kanigendere kandi urakoze. Ase. Urakoze kuntesha umwanya wose. Apo cyaba abantu bamwe babatesha mutwe tugabwe tubamenyeye kwa Munezero, bakagupompa shango nkurangire igipfizi wapijyane mwa. Ugenda ubaririza hose, yaba inyoni, yaba imbwa, yaba ibyo ubona byose, bibaza ubaze ngo kwa Sekote ni hehe, afite amazu meza. Ariko sha, reka nkubwire, Inzu ifite icyumba na sauna kodoshi na wese, urumva? Okay, bariya mu nzu. Sana. Nshaka abantu bariya mu nzu. Sana aho ngaho. Ayikodesha 10,000 byonyine. 10? 10 byonyine. Okay, ubwo azarengaho tuzanywera. Sana. Akashana, ahubwo Ahubwo kugira ngo bigende neza itugubitamo nka bibiri kugira ngo Asha, ntaragera aho sha. Oya, tugenda ndanakujyanayo. Ni umusaza bita Sekote. Sekote. Sekote afite igipangu kinini cyane gitangwa n'amakanyo menshi cyane. Na dayihanyu. Na dayihanyo. Na samuterera zose. N'agatorosa. N'agatorosa zose zibamo. Ngaho ubwo nkaraga akantu. Oya, ndaguhana rwose. Nagatangaza. Oya, ndaguhana. Mbo ni ukuvuga ngo hagarara hano, niho uraba urayireba neza ariko. Ugize ngo Mbo wayibonye? Ni kadasitera originale. Hey, wayibonye? Ariko bororeramo amashitani si gusa mwa. Oya, ko ntabwo akantu ukoresheje isawa ushobora kuvuga ishitani nkabona ari gukubisa ubushyi uhita umbura. Nayabamo. Wa muhungu we, wambabariye amagambo ukareka kuyavuga ko hari icyo wahabonera, shumi yanjye. Ntareba ingamba. Mbo kuvuga ngo urumva, urabona ko ibintu byakaze muri iyi minsi, umukati w'abana ntabwo ukiboneka. Twabonye iriya nzu twari turi gushakira umuntu ushaka. Narayibonye nayo. Si twari turirukanka turabira ibyuya? Ariko umenye ko nubwo twirutse, amafaranga ari we wayabitse mwana. Narayabika, si njyewe wavuze cyane sha. Reka nkuyobore. Yewe, nza n'abakiriya, wewe ni ukugenda ngo ni hariya amayinite mba nakoresheje uko mba nayatoraguye se. He, sawa, ni nyine mvuga ngo mbese ubwo ngubwo nicyo unyabirije, wasanga nayo uyu munsi uri buyabike. Ok, ubwo niba ndi Ntabwo byavamo. ubwo niba ndi kukwabiriza, isubirireyo. Cyane ko nanone ako gusa wihita urakara gusa, mba ndimo kwivugira. Ahubwo mbwira icyo umpamagariye, none ubundi duhite tubikora. Umva gahunda ukuntu yesitaye, ujya uvana ibintu by'ubugugu. Yego mwe. Urabona ko ibintu byakaze, uvuga ngo iyi nzu tugiye kuyitekeraho umutwe. Ndi kukubwira ngo tugende, sibyo? Amanzu n'akazima akantu kugira ibintu bigende neza. Reka ngereyo nakubeshye buriya, urumva? Reka ngereyo, noneho tuzahura nyuma. Tuzahora nyuma. Tuzahora Nari nyuma. icyambere cyo nuko nutangaraga akantu. Wajya Tuzahora ngo sawa, nari ndakomeza. Reka twigende. Sawa, urugendo rwiza. Yego. Yihorera agize neza yewe we Seko, niho bandangiye se wambaye ibikote bimeze gutya? Oya, nta handi rwose, ubu kwa Sekote wahageze. Ndahageze. Ufite ikihe kibazo? Ikibazo nta kigiye. Aha bahite kwa Kimaranzara, humura wowe, ibibazo byose birahita bikemuka. Ariko ikibazo mfite ni Waba kimwe. ushonje, waba warwaye impiswi, waba urwaye impatwe, ibyo byose turabikemura. Niba ushaka n'umugore Nako turamugushaka. kaje ni udukobwa turaboneka se? Usibye n'abakobwa n'abakecuru bakutse amenyo baba. Bafite ibihanga. Abo Abo ngabo. nibo nshaka rero. Ça va. Ariko niba ari ntabwo, ngira hakiri kare. Oya, humura go. N'ihene zacitse imirizo se? Amayo ongeraho ngo wumva no. yishikisha n'utunwe. Aho ndiyo. Urafata. Ariko utantinije, ahubwo ngira akanjyana ku iyo nzu sha. Oya, ntabwo ari ugupfa kukujyana yo gusa, urumva? Ntabwo ari Urabanza ukagira gutya sha, ugize ngo Mbese reka nkwerekesha. Reka nze. Ariko utari wagira hano, dufite ibiciro tugenderaho. Nizere ko bamubwiye ibiciro. Arabizi se? Ariko Bamubwiye ibiciro. bambwiye ko Oh, ni ukuvuga ngo oya, wikwirwa wirusha, reka sokarateri akubwira ibiciro. Yego. Bwana sokere. Ni sokarateri, ngewe banyita manager. Mbe ndanasoma. Utarasoma urabanza utonga amafaranga sha. Nagiraga ngo yihumurize. Ça va, ça va, ça va. Ngaho rero, Dore rero nizere ko tunozigiriye barimo kukurangira. Bandangiye. Ngo reka mujanire Bandangiye imfunguzo, rwose, urumva? bandangiye. Bandangiye. Uramuca amafaranga. Yes, reka mbe ndamuca amafaranga. Hanyuma rero, aha. Iriya nzu nturimo kuyireba, ino nzu yanditse amateka, urumva? Yuko abagabo bayigezemo, ubwo tayari baba baboneje urubyaro, ntibaba bagitera akabari. Ino nzu usibye abasaza batanu bapfiriyemo, nta bindi bibazo. Kandi mva ko babiri konkoka, ndumva bwoba, ubu nzayibamo. Kubura nta kintu mubonamo mwebwe. Nizere ko ibiciro ni 83,500. Ariko iyo niyo waduha 10 twayemera. Wowe ubaye utanayafite yose, waba uduhaye makeya, undi ukayashyira kuri telefone. N'ubundi naje mvuga ko n'ubundi nshaka inzu ngomba gutanga avance, andi nkazatanga. Avance rwose. Amanza nkashima rero. Oya, ubundi abantu nkamwe nimbo tuba dushaka. Okay. Abantu bagenda na avance. Hanyuma rero, mutarimo no kuntinza, ahubwo njyaga nshaka kujya kuruhuka, nakoze urugendo. Oya, Amafaranga hano arahari, ngiye kuyabahereza. Gira amafaranga. Hano si wewe? We, ni njyewe rwose rero. Gira, gira, gira amafaranga. Gira amafaranga se naho, gira rwose. Duha amafaranga. Amafaranga azana. Umva, amafaranga, buretse avuganya n'uyu. Dore. Gira, gira. Buretse, buretse, buretse. Oya, uyu mafaranga ariko se Amafaranga arahari, buretse. ari njye nawe ninde boss? Ngana Mwere amafaranga. gusigana, ariko mbereke amafaranga hano arahari. Amafaranga arahari. Oya, amafaranga, amafaranga. Kubura nta kintu mubonamo mwebwe. Wakira. Mbo. Umva, reka nkongereho n'andi. Ça va, ça va. N'andi. Mbo, Oya, ni ukuvuga reka ngo n'andi. Andi, mbo. Yego. Andi. Reka mbe mbitse kimwe. Oya. Ndabona ari Muri inoti. kuntinza ariko sha, muri Ajya kuntinza. kureba inzu. Reka ntangize. Oya. Muri kuntinza. Jya Oya, genda urebe inzu byo. Okay. Kubura nta kintu mubonamo mwebwe. Mbo, amafaranga rero tuvugane, ni njye urayabika amafaranga. Urayabika, ariko mwana, ubutaha waranyama, urumva urangendana. Amafaranga. Wazanye nkayakubiye, ntabwo wamyo zirimo kuyabika mu bisina ndaga. Mbo, ubwo ngubwo ama ça va. Uzi ko kijya kiyakora. Ubu inzu yayishimye. Data wishimye. Aho guhamagara umugore ajya. What?